kuko muri statistique twakoze za match ya dukiniye ntago zarenze 37% kwijana. Ubwo rero urumva Amuran niwe naha priorité kuko niwe ni uhari ariko akaba ari umukinnyi wakinye match nyinshi pa raporo niwe waruvuze. Urebye rero aho ngaho akenshi ni Amuran cyangwa Mirafa kandi abo nahamya ko bahari cyangwa Komodoro umwe muri abo uzamutse ukajya imbere ku munani ari giye twakinisha gakiza kiza usena na warahari ku 10 ni CDB CDB arahari karindwi ku mpande zacu ndumva hakina Gilbert cyangwa Maxime abo bombi nabo barahari kuri atake twakinishaga Sugira Yannick cyangwa se Danyogo Sarpong na Sarpongo Sarpongo bura nawe nuko abantu wenda babatarakurikiye ibintu byo muri football yaka kanya bigendera ku mibare nawe usanga yakinye cyane ntabwo yakinye imikino myinshi uko ugiye kureba umukinnyi wadukiniye imikino myinshi wenda nko kuri numero 9 usanga nubwo Sugira yaje mu gice cya kabiri ariko yadukiniye hafi imikino yose mu gice cya kabiri ugasanga umukinnyi nka Danyogo nubwo yaje mu gice cya kabiri niwe ntago ari myinshi kuko nawe hari yagiye asibamo ariko ugasanga nubundi abo bakinnyi bari bahari na Yannick ntago yadukiniye imikino myinshi nkuko twabyifuzaga yakinye imikino nawe ndumva igiye nko ku 42% nkurikije statistique na maraporo nagiye mpabwa n'ababishinzwe so iyo natangiye mbanza gukosora yuko mu babanzaga atari batatu gusa bahari urebye abagiye ahubwo baraba benchere ntabwo nta nubwo navuga ko baraba benchere twari tukiri ku ikipe yabanzagamo twemera yuko Laduna Rutanga bagiye abo murabemera nk'abantu babacitse kandi mwari mukibakeneye ntago ariko nabivuga cyane nka Radu yarangije amasezerano abona offre wenda iri nziza kurusha izindi arakaenda byumva nanjye ndi umuntu nabyumva Rutanga nawe yifuje kujya hanze naho agarukiye yifuza kujya muri polisi ibyo navuga ko reka nemere yuko baducitse ariko perezida aho tubashyira akabazo kwa Rutanga ndetse na Kimenye kugira ngo bijyanire icyarimwe bavuga ko kimwe mu byatumye batandukana namwe kimwe n'abandi wenda bahora bandika maretere ariko namwe mutari mwubahirije ibyo mwasabwaga kuri bo iki cyo wenda cyo kuma namwe nta faiblesse mwemera ko mwageze mu kuba namwe mutarubahirije ibyo basabaga no kubaganiriza mbere y'ayo mayikipe wenda kugira ngo wenda munabihanganisha abategereze niba hari ibyo mubagomba mu bibaye bo reka mpere ku icyo cyanyuma wari uvuze cyo kubaganiriza byo ni ngombwa kandi tufite uko twagiye tubikora ariko buryo ibiganiro nanone biba bifite icyo bishingiyeho ntago mwaganira gusa mu kinyarwanda njya numva yuko amatama amasa adasabiriye nk'isigati ntago rero twari kubaganiriza gusa ngo bihagize hari n'ibindi bagombaga kuba babona kuba batarabibonye rero cyangwa se byari bihari niko nabivuga burya ikibi no kuvuga kutari iyo wemera kubukuri bigufasha kubaho nyine kubikwiriye utabanje kwisumbukuruza gusa ibiganiro byo byarabaye ariko wenda ibyo bashakaga cyangwa icyo ibyo bifuzaga ntibyakunda ariko no kugira ngo bagende nyine nuko habayeho nibyo biganiro nka Eric Rutanga ndumva nigize kumva ko yaje muri studio ndumva afite uko yabibabwiye ariko ibiganiro byo byarabaye kandi twifuzaga yuko bagumi wacu nubwo bitashobotse hanyuma nabo ngabo uwo mwasesenguraga muvuga muti baracyahari niko bagiye basimburana abandi kamabarwa y'ibibazo bagaragaza bafite mu ikipe Rayon Sports cyane cyane bishingiye ku mafaranga ndabyibuka nka Sekamana ejo bundi nibwo twasomaga ibaruwa avuga ati mbahaye ku itariki 11 niba mbyibutse neza yari yabahaye iminsi ibiri ku buryo Kimenye yaranditse abenshi bagiye bandika amabaruwa acicikana bagaragaza ko hari ibidakemuka kandi bagakwiriye gukemurirwa bitaba ibyo bakumva bakwifuza gusesa amasezerano wenda ari ukuntu namwe musa nk'ababigira byinshi ati bose baranditse ariko twajya kubona ibyanditse tukabona nk'uwo Kimenye nk'uwo Sekamana
reka mpere ku isekamana narugwira rega yandikira mu izina rya bose bon wendi cyo cyo ndaza kukigarukaho by'umwihariko rekana nagihereho buriya mu nshingano za kapiteni harimo kuyobora abakinnyi mu kibuga kufasha abakoca muri gestion ya y'urwambariro niba ariko nabyita mu kinyarwanda ariko buryo iyo bigeze ku kintu kijyanye na contrat buryo umuntu wese arivugira kuko contrat ni negociable ku giti cy'umuntu ntago wambwira ngo njyewe wenda ndishyuza flash ngo ngende nkoranye abantu bose bafitanye n'urugendo ndimo gutanga bafitanye amafaranga na flash ngo mbakoranye ngo mbandikire kereka bampaye power of attorney yo kugira ngo mbe naba represent ariko nyine iyo bigeze kuri contrat bigitike kuko negotiation ya contrat burya ni personnel ariko ngarutse kuri Sekamana ariko yavugaga ku bijyanye n'ama prime president ama prime si rusange ntimwamwayemereye hamwe ama prime burya nayo ni contractuel burya muri contrat nayo prime ibamo umushahara ubamo recruitment ibamo ntabwo mwemere ibyo rugwiro yakoze buri wese agombaga kwivugira urugwiro ibyo yakoze mbona nkishingano za kapiteni wend niba bayi bamutumye bifitiye ubutumwa bamutumye ubwo ntiyaba yarakoze amakosa ariko niba yabikoze ku giti cye avugira abantu batabimutumye ibyo cyaba ari ikindi kindi ibyo rero nta nubwo ndi bubitinde kuko tuzakomeza kubisanze baramutumye ntago turafungura ntago turagerageza kubishakamo amakuru kuko tugifite byinshi birimo gukorwa nyuma yaho nibwo tuzagerageza kureba niba ibyanditse bari babimutumye cyangwa se batabimutumye ibyo rero tuzabireba mu gihe kiri imbere ahubwo ngarutse nda nk'ukucya Sekamana na Gilbert nawe yaranditse na Gilbert nawe baruwa yagiye hanze Gilbert Mugisha rwose no kuvuga navuga ko hari ibyo agombwa kandi niba bigombwa nyina agombwa agomba kubihabwa mu buryo bw'ubwenge ariko asa nko reka ngufashe Gilbert nta recruitment nimwe ubireye sport murimo ego ikibazo cye cya recruitment cyararangiye ariko niyo cyarangiye ryari president hashize iminsi ntago wambwira ngo itariki runaka ariko ni vuba ni mu minsi yashize gusa niba ruvuze yuko yanditse ntago ngi nayibonye ntago yangezeho ubwo wenda naza kubikurikirana ashobora kuzigahera kuri reception sinyiboneye cyangwa iki ariko ndaza kubikurikirana menye ko yanditse ariko Gilbert mubanditse ntago nari nabibonye ubwo niba munayifite mwaza kumfasha mu kayima kugira ngo wenda mbikurikirane ntacyo reka tube tuvuga kuri iki cya Sekamana Sekamana ikipe twemera ko tumufitiye amafaranga ya rokritema kandi turimo gushaka uburyo bwo kuyamwishyura nkuko n'abandi bose murimo kubona yuko turimo kugenda dukemura ibibazo ntago ibibazo Rayon Sports ifite bya mikoro ishobora gukemukira umunsi umwe cyangwa isegonda imwe ariko kandi twemera yuko bigomba gushakirwa umuti nk'abayobozi nayo mpamvu ntekeza yuko Sekamana mu gihe kiri imbere nawe ikibazo cye kizaba gikemutse nkuko n'abandi birimo gukemuka ko byari handitswemo ko ngo mwamuhaye sheke itazigamiwe niba mbyibutse neza avuga ko ashobora kuza kuyiha ababishinzwe bikaba byaba n'icyaha kuko ndabyibuka nabyo byanditswemo sheke itazigamiwe ku kibazo cya Maxime nge urumva sindi umusinyateri ku makonti ntago nasinye kuri iyo sheke ngo menye yuko ihari cyangwa idahari ariko icyunzi nuko yambwiye ko afite ikibazo cy'amafaranga ndetse moha proposal y'uburyo kigomba gukemuka harimo kuba tumwishyuye yagera kuri mirongo hafi 90% y'amafaranga twari tumufitiye wenda ashobora kuba atarabyumvise neza ariko burya dialogue nicyo kintu kibanze tunatekereza yuko tuzaganira nawe tukamwumvisha uko yabyitwaramo kandi ikibazo cye kigakemuka nkumva rero ibya sheke itazigamiye byo ntago nabivugaho cyane
kuko numva yuko umwenda we ndawuzi kuhari kandi ndimo gukora ibishoboka byose dufatanyije na komite kugira ngo ibyo bibazo n'ibindi byose tugenda duhura nabyo tubikemure ariko aricyo arukomajeho cya sheke ngo n'umusinyateri ari sheke twabonye mu misi ishize yanyu yari amazina yanyu ya muhajiri umukinnyi umwe ashobora kuba afite sheke yasinyweho n'abasinyateri ubundi akaba afite yawe cyangwa ari ya wenda nayo wari wagurije ikipe utubwire na dosiye ya muhajiri uko yagenze muri rusange ikibazo cya muhajiri muhajiri no mukinnyi yanemereye kugurira Rayon Sports ku bushobozi bwanjye nayo mpamvu sheke mwabonye nyine mwayibonye mu mazina yanjye muhajiri rero twaraganiriye bwa nuko abantu batanabizi twaganiriye igihe kinini ndetse kuva akiri mu Barabu twageranaga ibiganiro igihe cyo kuzuza rero kuzuza amasezerano ibyo twari twaganiriye yaje kunsaba yuko yajya kuruhuka kamara ibyumweru icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri anatekereza yava yakaza gusinya amasezerano avuye yo rero ariko icyo gihe twe twari dufite amafaranga dushaka kumwishyura kugira ngo bive mu nzira ndetse tumuhaniye sheke kugira ngo ajye kuri banke ayitegereze afata ayo mafaranga ariko ntiyayafata arambwiye ati amafaranga nabibonye ko ahari ariko nimumpe umwanya mbanze ngira ibyo nshyira ku murongo haba kuruhuka haba amayikipe baganiraga yaje kugaruka rero ari ready ariko mu kugaruka nanone asanga hari ibindi twari tumaze gukora muribuka ko icyo gihe nibwo twari turi muri za recruitment za mutatu nibwo twari turimo kuganira twari recruitaga coacha nibwo twari recruitaga uriya mukinnyi w'i Burundi bivuga yuko amafaranga yarahari yaramaze gukoreshwa ibindi natwe rero nkuko yatwatse ibyumweru bibiri byo kugira ngo abanze atekereze natwe twamwatse icyumweru cyo kugira ngo twisuganye twongeye dushyira ibintu ku murongo ariko nyuma y'icyumweru nyine uburyo ubushobozi ntago buza direct ntago byakunze biza gutuma rero atubwira yuko agiye gushaka indi ekipe yajyamo kandi haba Rayon Sports haba muhajiri twembi twari dufite ubushake bw'uko yaba umukinnyi wacu ariko ibyo bibazo byagiye bihurirana cyangwa izo coincidence zagiye ziba ntizatuma aba umukinnyi wacu gusa ndamushimira ko ku biganiro twagiranye ndamushimira yuko ibyo twagiye tuganira bya twabyumvaga kimwe ndetse n'ubushake yari afite bwo kudukinira ariko nyine haza kubamo icyo kibazo cy'uko yagarutse amikoro adahari biza gutuma agenda ajya mu yindi ekipe none se perezida ko muvuze ko ari mwashatse kumugura ku bushobozi bwanyu ariko hari ni n'ubundi butumwa twabonye bumeze nka campaign y'amafaranga yo kugura muhajiri iyo campaign yarabaye ariko ntago yaje kugeza ni ya mpamvu nyine twari twatse muhajiri igihe runaka bari wongeyeho ubwo iyo campaign yarabaye ariko ntago yaje kugera ku byo twifuzaga kuko iyo campaign twifuzaga miliyoni 16 zo kumuha ariko twaje kugera nko kuri 10 cyangwa 15 ku ijana y'ibyo twashakaga birumvikana yuko rero bitabashije kutungana kugira ngo nyine ntago mwari kumwishyura se nkuko mwari muvuze mwikoze kumufuka wende iyo campaign igakomeza ariko umukinnyi mwamukoze nibyo twavugaga yuko twafashe izindi nzira nibyo nakubwiye ngo twashatse umukinnyi mutatu dushaka coacha dushaka Arsene dusinyisha muri icyo gihe nyine hari izindi campaign nazo zahise zizatumaga Rayon Sports igomba kwiyubaka ndetse tutanibagiwe na Olivier abo bose nyine byabaye ngombwa yuko bagurwa mu gihe twari tugitegereje yuko muhajiri nawe yazagurwa iyo bigenze gutyo muraye basubiza abatanze yo kugura muhajiri cyangwa barabyumva biterwa na buri wese kuko baba yatanze ari ugutera inkunga ekipe ushatse ayarekire ekipe kugira ngo akoreshwe ibindi bikorwa ariko n'uwakumva yuko yari ari kuri campaign gusa y'ikintu runaka
kikaba kirangiye icyo gihe yashatse twayamusubiza cyangwa tukayarekonesa nk'ideni aduhaye. Hari uwo mwayasubije? Oya ntawe. Mutubwire ko no kuri dosiye yasugira kuko turacyari muri dosiye y'abakinnyi sugira nawe nawe umukinnyi abakunzi b'ikipe Rayon Sports bibazaho. Wenda tugenda tubona no kubakinnyi. Kubakinnyi kugira ngo twerekeza no kuzindi ngingo. Ubwo sugira muramutubwiraho ariko muna mutatu. Na mutatu ubwo muraza no kutubwira nubwo tuvuga tutabakinnyi. N'uyu mwishywa wa Adebayor. Nubwo tuvuga tutabakinnyi n'ibiki wenda mukagirana ibiganiro cyane cyane ndavuga abakinnyi batandukanye bifuza kugenda hari ibirego byinshi duhora tubona bajya kurega muri Ferwafa byinshi muteganya ko bizakemurwa na Ferwafa cyangwa muzakomeza muganire nabo bakinyaho ndavuga bakimenye ku birego wenda ubwo turaza kubigendana n'abatoza nabanza tubwire no kuri abo bakinnyi kugira duhite twa tujya no kubyo ni muntu bisibazo byinshi cyarimo ariko reka tubanze sugira na mutatu reka tubanze uyu mwishywa wa Adebayor reka tubanze reka mpere ku mwishywa wa Adebayor Alex ni umukinnyi twari twaguriwe no numwe mu bakunzi ba Rayon Sports barimo kudufasha gukora kampeni yo kudushakira abafatanyabikorwa abafatanyabikorwa rero bifuje yuko batuzanira umukinnyi Alex rero twamuhaye kontra turayisinyana ndetse mubona yuko yanabibatangarije ariko nyuma yo gutangaza yuko abaye umukinnyi wa Rayon Sports twaje gutungurwa n'abantu benshi bamwandikiye kuri Twitter ye bamugaragariza yuko ekipa jemo ari ikibazo cyane cyane kubijyanye n'amafaranga yuko atazishyurwa yuko azabaho nabi ko aje mu muriro bituma rero umukinnyi wari uri ku rwego nk'urwo yari ariho muri Amerika kuko amasezerano twari dufitanye n'abamutuguriye nuko bari mu kutwishyurira rokritemaye twe tukazajya twishyurira umushahara twari twumvikanye nawe ariko nyine abonye ayo makuru anyuranye byatumye ahindura ibitekerezo ndetse nka ekipe twamubwiye yuko rwose yaba free akumva yuko nta kibazo zahura nabyo ariko niba yumva zahura n'icyo kibazo kandi byaba ari uburenganzira bwe tukaba twamureka kugira ngo byo kumutera ikibazo ubwo ntakije navuga yuko atakije kubera ayo makuru yagiye abona kandi abo bafatanyabikorwa se ni bande ntibashoboraga no kubasha kurira undi buriya se ntimwareka nkabanza nkakomeza wenda nko kwicyariya cyasugira abafatanyabikorwa bamubaguriye hari agendeye icyarimo cy'abafatanyabikorwa cyo bamutuguriye n'ubundi ntago turasinya amasezerano ni nayo mpamvu ntari bubatangarize hano igihe cyabyo cyo kubikora nikigera tuzababwira media kugira ngo mubitugeze ku banyarwanda n'abakunzi ba Rayon Sports ariko harimo nyine abaye babidufashijemo kandi bari bafite n'ubushake bw'uko twakorana mu gihe kiri imbere kucyasugira ikintu cya mbere nabanza kubwira abantu nuko ari umukinnyi wa APR EPR rero twagaragaje yuko tumwifuza tubandikira tubasaba yuko bakongera kumuduha mu mwaka yarasigajeyo ntago baradusubiza rero dutegereje igisubizo ariko tunatekereza yuko gishobora kuzaba igisubizo cyiza nubwo ntatanga icyizere ijana ku ijana kuko atari icyemezo cyanjye njyenyine ni icyemezo tuzaduhuriyeho n'impande zindi ubwo bibaye ngombwa yuko sugira abo umukinnyi wacu mu gihe kiri imbere tuzabibatangariza kuko akakanya n'umukinnyi wa EPR wa gatatu mutatu ni umukinnyi wa Rayon Sports ubu ari muri vacances ekipe yamweje muri vacances wabo akaba zagaruka igihe cy'imyitozo kigeze mwararangizanyije na Gasogi ndetse na Nyirubwite oya Gasogi ari amafaranga agera sindi buvuga amafaranga mu mibare ariko hari nk'amafaranga atarenga nka 10% cyangwa 20% y'amafaranga twumvikanye nayo tugomba kuzabaha Nyirubwite nawe nahamyije na kwijana yuko tumaze gukemura ikibazo cye cya rokritema ku kigero kirenze 70% ku buryo nawe nta kibazo afite ari umukinnyi wa Rayon Sports ndetse unishimiye no kuba muri Rayon Sports buryo umukinnyi ashobora kuba n'uwawe ariko no kwishimira kuba muri ekipe nacyo ni ikindi undi ni Bora Robota
Bora Robota ntago Rayon Sports reka mbisubiyemo ntago Rayon Sports yigize muri iyi sezo ntago yigize ishaka kumukoresha mu buryo bumwe cyangwa mu bundi ni umukinnyi rero wo muri Congo ni umukinnyi twashimye mu gihe mu bihe bibiri bishize ariko ntiyabasha gusinyishwa ni umukinnyi mwiza nigize kumva ko bayarumvikanye na Gasogi ariko ibyo sinabivugaho kuko ntago najya kuvugira Gasogi cyangwa Bora mwe ntimwigeze mumushakana nkubwiye ko twigeze kumushaka ibihe mu masezo yashize inshuro ebyiri zitandukanye ariko ntiyasinyishwa ariko ubu ngubu navuga yuko ntago twajyanye ibiganiro byimbitse wenda bibayeho tuzabibabwira.